Yo, what up my people, it's your boy Oliver Regra nk'ibisanzwe. Murabizi neza ko abari content imwe ivaho indiza indi ivaho indi iza. None umunsi rero nicyo turibuze ko twavugaho nta kindi. Abantu benshi mukoresha telefone ariko ntabwo muzi ibi bintu. Akenshi abantu mukoresha imbuga nkoranyambaga ugasanga imbuga nkoranyambaga Zakubase utabizi. Ese waruzi ko buriya telefone yawe ibizi neza imbuga nkoranyambaga Zakubase? Tuvuge wenda kunda gukoresha YouTube cyangwa se ibindi. Imbura telefone yawe hari uburyo igenda igafata imbuga nkoranyambaga zose ikazisamarize cyangwa se ikazishyira mu kantu kamwe. Hanyuma buriya telefone yawe ibizi imbuga nkoranyambaga zawe ukoresha kuruta izindi. Cyangwa se in case wenda ufite abana, no kuntu ufite abana bafite telefone bayikoresha ko mu buzima bwabo bwa buri munsi udahari wigendeye, hanyuma bajya kuryama ukubera ko ushaka ko baryama bakagusigira bakaguha telefone. Ese waruzi ko ukoresheje telefone ushobora kuba wacekinga abana ba imbuga nkoranyambaga bakoresha cyane kuruta izindi. Kavuga okay, izi mbuga nkoranyambaga bimeze gutya. Hari n'igihe usanga barengere even nawe umuntu mukuru ugasanga hari urubuga nkoranyambaga ukoresha cyane ariko kuruta ibindi. Ngiye gukwereka uburyo wagenza ubonye izo mbuga nkoranyambaga uburyo uzikoresha umenye neza nyine. Hari ubwo usanga imbuga nkoranyambaga ukoresha cyane zinakwicira akazi da. Kaba wavuga okay, kumbe sinarizi ko mari igihe kingana iki kuri WhatsApp cyangwa se kuri Instagram, ngomba kubigabanya hongera wenda hanga bitewe nuko ubishaka. Fata telefone yawe nkwereke uburyo wa control ibyo bintu wabireba ukamenya neza imbuga nkoranyambaga wabaye addicted kuri zo cyane kuruta izindi. Fata telefone yawe nkwereke uburyo wabigenza. Okay, uburyo turi buze ko twabigenza rero nta kundi uri buze guhita uza hehe muri telefone yawe. Abantu bafite Google Pixel n'abafite telefone zisanzwe zindi z'amatekino n'ama Infinix ni kimwe. Uraza muri setting ya telefone yawe, nawe uze muri setting ya telefone yawe, nurangiza uramanuka umanuke uraza ahantu handitse Digital Wellbeing and Parental Control. Abantu bafite ama Infinix n'amatekino n'izindi telefone namwe muramanuka muraza ahantu handitse Digital Wellbeing, nabyo birahari. Abantu bafite Infinix biri munsi ya Power Marathon na AI Assistance biri munsi, urahita ubibona. Hanyuma ukandeho. Numara ko wakandaho barahita babikuzanira byose uko byakabaye. Urabona neza cyane bahise babinyereka. Kaze mbereka ibyanjye birasekeje. Ngewe nkoresha Instagram, TikTok, Instagram niyo nkoresha cyane. TikTok na YouTube na WhatsApp na InShot na kamera na phone n'ibindi. Urabona ko cyane ikintu kijyana umwanya wanjye cyane ugereranyije n'ibindi ni Instagram. Ya bivuze ko nanjye ngomba kuba nakitondera Instagram. Urabona neza uno munsi telefone yanjye nayirebyeho amasaha 9:26. Nibwo nicyo gihe nakoresheje telefone yanjye nyirebaho. Bivuze ngo ngayibaze nyine amasaha 9:26 niyo masaha nakoresha telefone. Nicyo gihe mba ndi kuri telefone nyine vuga ngo ndimo ndayikoresha. Ya nawe reba urebe ibyawe, dore ibyanjye ni ibingibi baba bishyize hanze, urebe wikontrole. Ya kaze dukurikizeho akandi ka kabiri. Hello people, akana kandi ni ya kabiri. Okay, aka kabiri ndibuze kuba nakubwira abantu bakoresha Google Chrome. Google Chrome murayizi ya search engine browser. Abantu mwese mukoresha Google Chrome akenshi iyo murimo muragira ute murashaka ikintu, tuvuge wenda uri murashaka ikintu kuri Google, wenda ufunguye indi table, indi nyine table ugiye gufungura kugira ngo ushake cya kintu cyawe ushaka. Akenshi mukahara ahantu mukanda bikaba kebavuna cyane rwose kandi atari sawa. Uno munsi nakuzaniye uburyo bwiza kandi bwize ushobora kuba wakoresha Google Chrome uhinduranya amatablo yawe byoroshye cyane, biri very easy, bitagusabye kuba wagenda ngo ukandere ya no swipe kujya gutya guza ukawuhindura tablo uri murakoresha. Ya telefone yawe nkore ku buryo wabihindura. Oliver Regra ndacyaza duhure kwereka uburyo buri bugende. Okay, uraza kuri telefone yawe hanyuma ujye hano muri Google. Numara kugera hano muri Google nureba neza urabona ko ahangaha
mfite taburo nyinshi nyine, dore ngizi. Izi zose ni table nkoresha nyine. Hanyuma ndashaka iki? Ndashaka ko izi table nzaza zihinduranya nta kindi kintu nkoze. Uraza hano kwa akantu ka Google nyine.com aha hejuru. Hanyuma ugira utya ukande ukegeze ku ruhande gusa gutya. Uri kubibona? Ni gutya gusa. Urabona ihitindura ikajya ku yindi table, yindi ikajya ku yindi table, nindi gutya igahita ijya ku yindi table. Urabona indi table iraje, indi table iraje, indi table iraje, indi table iraje. Urabona biroroshye cyane. Aho kugira ngo nkande hano wenda mpitemo gutya, nongere nkandemo hano mpitemo gutya, wapi kwanda ugira gutya wegeze ku ruhande, swipe gutya. Uri kubibona? Kandi like na follow kuri tips zikurikira. Ka gatatu nako kagize ute kaje. Aka gatatu rero turi buze kuba twarebera hamwe ni ibintu by'ingenzi cyane. Akenshi cyane abantu bo murimo murandika message, urabizi uri muri typinga message nyine kuri telefone yawe, uri murandikira umuntu message. Hari ukuntu wandika muri capital letter cyangwa se muri lower letter. Tuvuge ngo ndashaka kwandika message muri capital letter, ari ugasanga wayanditse muri lower letter nyine mu nyuguti ntoya kandi ushaka kuyohereza mu nyuguti ndende. Ese waruzi ko atari ngombwa ko wasiba ibintu byose ngo wandike mu nyuguti ndende? Ubu kuri ubu rwose ushobora kuba wakoresha telefone yawe kwandika wenda inyuguti ntoya zose, hanyuma ukazihindura mu nyuguti nkuru ukayohereza nyine ari capital letter. Biri very easy cyane, birakunda cyane. Ushobora kuba wakandika message ukoresheje wenda lower letter, ugashaka kuzindura muri capital letter ukabihindura mu matiyeri se rwose bidagusabye kongera gusiba interuro zose, ukaba wabikora nyine biri very easy. Nibyo ngiye kubona nabikwereka. Cyangwa se kwandika muri capital letter kugira kuzishyira muri lower letter nabyo birashoboka. Pata telefone yawe nkwereke uburyo biri buze kuba byagenda. Make sure you subscribe. Oliver Regra nigutegura ndetse kandi nakugezaho Imbuga nkoranya Mbaga zanjye zose ni Oliver Regra. Pata telefone yawe nkwereke uburyo uri bubigenza. Okay, buraza aho ugiye kwandikira, wenda reka njye muri notepad. Okay, reka wenda nandike mbishyire muri capital letter. Nyandike biri muri capital letter. Hey, kora subscribe. Kuri Oliver Regra. Urabibona biri muri capital letter. Ariko ndashaka kubihindura muri lower nyine bikajya mu nyuguti ntoya. Ndahita nza hehe, nta kindi bukore. Ndahita nza kuri ya magambo yanjye yose, hanyuma nya selecting. Nimara kuya selectinga gutya, inze hano kuri keyboard, inze kwa akantu ka fresh kazamuka. Kandeho. Urabona ko nkanza amagambo ahita muri lower letter cyangwa se muri letter ntoya. Nongere ngakandaho, urabona agiye muri capital letter. Nongere ngakandaho yaba agiye muri lower letter. Nongere ngakandaho no muri capital letter. Urabona bitewe nuko ubishaka. Noneho urareba neza, ninkanda narajya muri capital letter, ninkanda hano arajya muri lower letter yose. Rero nongere ngakandaho, urabona amagambo agiye abanza, reba nk'iyi K igiye muri capital, nigiye muri capital, nigiye muri capital. Bivuze ko amagambo abanza yose ajya muri capital. Bibaye ko nongeye nkaya selecting hano yose wenda ngakandaha, urabona se wagiye muri capital letter, nagira gutya nakajya muri lower letter yose, cyangwa se nakongera gutya amagambo agiye inyuguti ziba zose zikajya muri capital letter. Kandi like na follow kuri tips zikurikira. Nge mwumvaga nari Oliver Regra. Tunona muri video zikurikira. Menye neza ko wakoze subscribe kuri YouTube yanjye ni Oliver Regra. Ibintu bikomeze kuba uburyohe. Ciao. Tubonane muri video